mwifari yabo ni nibo bari bantunze baba sinda ona ntuye hari ya kumusozi maze nareba imbwa zishoka zijya kubarya zibasoze basanga babatabitse maze numva umutima uranzenutswe n'ubu ndifuza icyankuraho hariho abantu bitwa abashurushefu abashurushefu rero bose nta muto wategekaga hategekaga abatutsi noneho bashaka kugambanira Rutahigwa kanga ayo macakubiri ni niyo mpamvu yo kumugambanira baramwicisha kuko nabo bageraga ku bazungu ndetse bikajya bituruka no ku bazungu abazungu bati ngaho nimugira amacakubiri ya Rudahigwa umwami aveho bakagira amacakubiri ngo umwami aveho bati umwami navaho umwe ati nange nzaba umwami undi ati nange nzaba umwami bitera amacakubiri rero ariko Rudahigwa yavugaga ati ndapfuye maze ngo agira atya watanga ikitwa isuka yaguraga amafaranga atatu watanga ikitwa isuka wa murwi ukaba ufite abatwaje aba bakujyanira imuhira ibyo bintu byose byaducikiragamo urumva nuko twaryaga kera niko twarya mwazibikaga gute ko igitebo cy'inyama byabaga bigoye kugira ngo uzirire rimwe uzimare twarebaga ikintu cyitwa urutanda ukaranda urutanda dore batya rwa rutanda ukazagenda ugashya bagura bya binyama ugashyira hejuru y'amashyiga hejuru y'amashyiga habaga nanone hari urusengero rugize rutya twataragamo amayoga tukabikaho ibintu noneho bagashyira munsi ya rwa rutanda munsi ya rwa rusenge bagashyiraho kwa gatanda maze ugashyiraho inyama utya utya bagacana rero umuriro mwinshi bya binyama bikazahumira ukajya wenda nkeya ugakeba ibitongo bitatu ugateka ugakeba bibiri ugateka ugakeba bibiri ugateka byazajya gushira ukajya kugura ibindi hariya byazajya gushira ukajya kugura ibindi hariya nuko twaryaga mwajyaga mujya no guhiga mwajyaga mujya guhiga duhiga iki ni inyamaswa hahigaga bafite imbwa udafite imbwa se bagahigira iki ko nta nyamaswa twaryaga nta nyamaswa twaryaga none muzehe ni icyo ubona muri iyi minsi gitandukanye n'ibya kera icyo mbona muri iyi minsi gitandukanye n'ibya kera ni ukuba bigenga nta kazi bakora ni ukuba bigenga badatanga iyo misoro uko twajyaga ibyo ngibyo niko twabaga turi mu ihaha ry'imisoro ubwo twajyaga ibyo ngibyo niko twabaga dukora ako kazi igitandukanye
nibyakera nuko nda ndagukora akazi umuntu yigenga ku kwikondisha nikeshi bitandukanije nuko nta kazi kariho umuntu yigenga kwimara ubwo kujya guhinga muri iryo joro byabaga bitewe n'akazi ko bwajya akaba kwacyaga batujyana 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 ntiwajya kwihingira yenda hamara gucya akajya ku kazi ariko yabanje guca mu murimo yabanje guca mu murimo ukaza ubu twashakaga ikidutunga ese muzehe nahe makosa wakoze mu buzima bwawe amakosa wakoze mu myaka yose umaze amakosa nayo mvuka nafungiwe ubwo urumva yo ngayo yari amakosa ibindi bihe byose byari byo gukora kivandimwe ugakunda umuvandimwe wawe ugakunda se ugakunda nyoko nicyo gitandukanije n'iby'ubu iby'ubu ntawumenya uwo bavandimwe iby'ubu ntawumenya uwabyaye nta n'umenya w'umubyaye urukundo rwarashaje umuvandimwe wamugwaga mu nyuma ni nk'iyihe mico ubona ya kera mwakoreshaga kugeza na n'ubu ngubu igihari ntayo nta muco wa kera ugihari ni y'ubu yahanze kuri ubu nabyo bya kera nicyo gituma umuntu ataza ngo ampanuze ngo mpanura muzehe ko namuhanura ibya kera se arabyumva umuco wari uriho kera ubu ntawukiriho rwose kera bajyaga gushaka kurya uwovuga cyagiye kitubyibushya cyangwa gitumye tugeze ubu bugingo twacaga aha ngo tugiye kuragutsa ariko twasanze abasekuru babigenza tukaraguza bakakuragurira ngo utewe n'iki n'iki bakuragurira ngo utewe n'iki n'iki ukabaza insinzi bati cyabitsinda nuko wakubaka urugo rwa kabiri ukazana umugore wa kabiri uwo mugore wa kabiri yabyaraga abantu ukaburungutse nuko watereka ryangombe rya so na nyoko ugatereka watereka icyo gihe mu kanwa urumva nuko ibyo byose umaze kubikora umwana ukamurera utya ndetse n'ikimenyimenyi ukaba utewe n'inka ukazabaga inka ukabona kubaho ukabaga inka wabaga inka icyo gihe mukararira mukaramuka ugaha ibyo byitwa ngo ni imandwa ugaha ibyitwa abazimu ntibaryaga nimwe mwaryaga urumva ibyo bikadusunika bikatubeshaho icyo akora dore ubu ntaturora iki igisebe cy'ikiboko bakadukubita koko aya matako yombi aya ya mugongo niko ariho ibisebe kubera ibiboko nakubiswe mfungi wa ako kazi nakubwiraga buri munsi umunani ndagize iminsi mirongo ine umunani umunani nibyibi binogo biraha hari
imana bavuga y'irwanda akaba n'indi mana yindi izo mana ebyiri wazidutandukanyiriza hari imana y'irwanda ariyo rurema irema byose kandi kubitandukanya byose aho byaturukaga byaturukaga ku bantu ubwo twaraguzaga ubwo ni ugutandukanya imana irema imana ntiragurizwa none rero iyo twaragurizaga kuko no mu rugimbu urubwiro wavugaga ngo mana y'i Rwanda urumva ko nta mana y'urugimbu ariko imana y'i Rwanda koko ibaho ariyo igeze umuntu ahangetse ahangeze rero urumva ko atari ku bwanjye ariko bw'imana urumva mu buzima se bwawe ubu ngubu bawumva bumeze gute ubuzima bwanjye umuntu asaza yumva ubu rero nuko ngo ntawuvuga hose aho ndyama impande hari ibiti dore inkubasenya ngiye ziriya nkura mu bindi biti ntaranishimisha ni bindi zikashima zibisa kubera ko inzara zacogoye nareba rero jyewe mu buzima bwanjye ngasanga ni inzoka nzapfa ngapfana nayo ariyo nzizi nanone mu buzima bwanjye numva nta kintu cyose kinza mu maraso wampa ndavuga nti wampa ikintunga ngo mve nkurikire abandi ndetse ngasigara nsa n'ugaye imana kandi ariyo imbeshejeho mvuga nti mwana warampemukiye kuko bene wacu bantaye bakuru banjye bakanda nkabarye nsigaye aha kuko ndagukiza kunsura barandambiwe n'abana banjye ndabuza kunsura bararambiwe kereka ubu ngubu dupfanye aha ngaha uyu rero reka dupfane no mu gufungwa twarafungawe gushaka umugabo kwe yabaye ntusambana abo bana gushaka umugabo kwe abana arabazana nicyo wabareze abana barakura kugeza ejo bundi iyo barongorwa yagiye kubashakiramo undi mwana w'umuhungu arubatse iriya mu mahanga ukurikira abo bakobwa arahari hanyuma muze ni iki wumva wasangiza abantu muri rusange cyabafasha kugira ngo nabo barame cyangwa kurama si byiza ni iki wumva wasangiza abandi cyatuma barama bakamara igihe icyo numva cyatuma bamara igihe abandi ikirera abana kirera inyana ikirera abana kirera inyana ikintu numva cyababeshaho kuko muri iki gihe aricyo kiriho n'uwajya buha agafaranga mbega kakabafasha nk'uko nanjye ubu ngubu kamfashije ako bampaga
nuko bantindira bagasa nubunarembye ndikazansanga n'agafaranga babaho ikindi se babaha ni igihe kitari agafaranga ibiryo naho babibaha kuko abenshi bifashije bajya babaha ibyo babonye mbega ibiryo bakabiha nkanjye ntifashije ibaho nicara aha ngaha iba kugenda akabona kuzagenda kugera hariya aho musaranuye kugira ngo mpaguruke aha rero isigaye imbere ikibazo ubu rero iyo mba nakabonaga ariko akenshi najyamo mpagurutse najyamo unyogosha agafaranga niko gatuma abantu bashingashinga muze none ni iki ubona mu muco wa kera abantu bakagombye kuba barakomezanyije kugeza n'ubu ngubu ariko kitagihari hariho abantu bitwa abashurushefu abashurushefu rero bose nta muto wategekaga hategekaga abatutsi noneho bashaka kugambanira rutahigwa akanga ayo macakubiri ni niyo mpamvu yo kumugambanira baramwicisha kuko nabo bageraga ku bazungu ndetse bikajya bituruka no ku bazungu abazungu bati ngaho nimugira amacakubiri ya Rudahigwa umwami aveho bakagira amacakubiri ngo umwami aveho bati umwami navaho umwe ati nanjye nzaba umwami undi ati nanjye nzaba umwami bitera amacakubiri rero ariko Rudahigwa yavugaga ati ndapfuye maze ngo agira atya hataye amaraso yanjye azabahamye niyo yabahamye ejo bundi barabica urumva barabica bamwe baramenengana bajya i Burundi abandi baramenengana bajya i Bugande bari benshi mu Rwanda ayo rero yitwaga amacakubiri ariyo yavanyeho uriya mwami akomeza gute abakoloni bayagiramo uruhe ruhare abakoloni bayashyiraho uruhare rwo kujya kugambana naba bariho niryo iri tukiriho natwe urumva nibo bagambanye n'aba bariho noneho bajya ku itegeko nabo nuko Rudahigwa ariho nyina akitwa umwegakazi abegakazi nabo aribo baba nyine bari abatutsi aribo bavuze bati ntakwiye kuba umwami aribwo yabicaga abica mu bucyana bari babyara be nyina niho yavukaga muze ubu ngubu kera iyo mwarwaraga mwivurishaga iki mwivurishaga iki
n'ubutubona nari mfuye navuye na kiriya giti muravumba uwo muravumba rero hore mami bikase bimeze bitya ndakurora uko kwijima kwanjye kuriho nijimisha ibiti nkahonda dore nahonda gahongiririya nkageza igikatsi cya kabiri namara nk'amasaho agera nko kuri atandatu nkamera nk'ibikatsi bi iyo ndwara numva iranyoroheye muravumba muze wigeze urwaragurika cyane ukiri umwana wigeze urwara no mu buzima busanzwe kugeza n'ubu ngubu usibye n'ejo bundi wari urwaye oya sinigeze ndwara sinigeze ndwaragurika sinigeze ndwaragurika nigeze kurwara malariya rimwe ndi umwana malariya nyirwara mbega nari maze kumenya ubwenge kuko nari naragiye guhaha amafaranga yo gusora umusoro wa mbere maze ndagenda njyana na bakuru banjye abo mwa data wacu n'abo mwa mama mama yari afite abana benshi by'abana cumi n'aba n'aba batatu kuko umwe mu mpera zabo habaye ikintu yitwa Misago erega ndumva utambajije n'abambyara abakubyara ni bande uhere abambyara data ni Rugamba Rwabarame wa Sebahima wande wa Mwunguzi wande wa Semugore wande wande bica ntibica wande wa Rwiru wande wa Rwamba Rwamba wande rwa Sampinga wande wa Bahungi wande umurundi wabo ni mubyerwa bya Ngozi urumva Bahungi abo ngabo nibo bakubyara abo nibo bambyara mu bana cumi na batatu hari n'umwe usigaye usibye wowe reka da nishi tutende uwo nkurikira ni nyiracumi nkurikira nyiracumi nyuma yanjye havuye babiri nyiracumi akurikira nyirangeyo nyirangeyo akurikirwa na Habuhazi Habuhazi akurikira Mwitirihe Mwitirihe akurikira Kabeba Kabeba akurikira Sembeba bityo noneho rero ngira ngo turi kugana ku musozo w'ikiganiro tugiranye uba wumva hari icyo abantu bakwiye gukura mu nyigisho zawe uba wumva ari icyo abantu bakwigiraho ikintu abantu banyigiraho mu nyigisho zanjye uko nuko nabayeho mwiriwe nyirankesha we wamumenye muze uramuzi ngo musuhuze muraho neza komera nyirankesha niko muzi
ntamubona ubuse ndamuruzi reka da ndabona ari igishushanyo ndabona ari igishushanyo nawe simuzi oya abantu b'ubu rera bose n'abana kuri nje dore gituma mbayoberwa kuva ndiho ubu ngubu nta muntu utungwa n'ukiriho emwe hari umuntu utungana yenda nawe muramugeraho ni umukecuru uri hirya hagira benshi nguwo twaragiranye nkatungana abandi nta kantu utungana n'akamwe aba ngaba se ko ari abana urumva namenye abana menye abana kuva aho ngereye ahari mfite nk'imyaka icumi cyangwa umunani ko nta muhana ndageramo reka da ngo ugeremo ndahaguruka muze ni izihe mvugo abana b'ubu ngubu bakoresha wumva zikagucanga mvugo abana bakoresha imvugo abana bakoresha kuri ubu imvugo zitamereye neza ni uko batubaha ba se ntibubahe ba nyina nta mwana wubaha se nta mwana wubaha nyina dore rero hakugira ngo umenye iby'ubu nibuka ibya kera nayo iby'ubu simbimenya ntabwo njya mbimenya watangiye kumva nka ka radiyo ryari watangiye kumva radiyo ryari ikivuga iyi radiyo ikivuga natangiye kumva ryari se n'ubu biravuga n'ubu ngubu wumva ngo turavuga usibye ko unshyize iki ngiki imbere sinkiyumva reka da amatwi amaze kuziba ngo hashaje harashakuje muze iyo bakunda kuvuga ngo hashaje harashakuje babaga bashaka kuvuga iki hashaje hashakujwe ni uko wari ukoze wari ufite imbaraga ni uko wari ufite imigirire myiza ni ukuba warariye hashaje hashakujwe waragize neza hashaje hashakujwe waragize nabi hashaje hashakujwe reka tugushimire cyane ku kiganiro waduhaye mbore nyirangeje aho ngaho biba byutse nyirangeje hariho ni mama yambaye byose yambaye inka yambaye izina yayo aba ari uko nari umuherereza aburahamu simbizi uri nka aburahamu rero wo muri bibiri aburahamu rero afite agahiri ntikagira amaguru nkwange kafite amaguru nanjye nsigaye nshinga ngahe nuko nako rero ubu kwatembagara hashaje hashakujwe urumva ubwo haba hashaje hashakujwe kaba gatembagaye karakoze urumva uwakoze wese akaba arakoze imirimo haba hashaje hashakujwe urabonye reka tugushimire rwose kandi ku kiganiro cyiza waduhaye ngaho mbaza ngwiki wakuma we warasetsaga ariko ku na kera warasetsaga narasetsaga narasekaga kandi ngasetsa tubwire nk'utuntu wajya gusetsaho abantu kera rero
Nero mugu kunura sesa kabatu. Ndakugendeye nuko ababyara wanje kurushubi. Ndabasesa ababyara kera barasetsaka. Umubyara kera yari umuvandimwe wawe. Umubyara kera wariwaga umubyara wumva gututse ukumva urishimye. Wumva umututse nawe ukishima. Maze haza kuza umubyara wanjye umwe akagira abakoraho. Ati mbe misa ndi. Nitwa misa kwa Aburahamu. Bati kusetsa abantu bati wasetsa bigaruka. Kagira umuga bakagira umugabo wabo umwe maze akaba umuhinza. Kirwa ati ameza atya kikara muri abo bagore be agakorana n'abagore be ntavuke ntaseke. Bati kuko kusetsa abantu wasetsa bati bigaruka. Ntinamurahira nyiranyesha wambaye inka. Inka nzasetse bigaruka rero yarananiranye. Ninjya kumusetsa. Ngende no kwa data bukwe. Imariba no kwa data bukwe. Mpimwe rukwakwa nkuru. Kuganyumara kunza mama no kandi gerase mu gatubwe maze nibaze ndese wajya gusetsa bigaruka. Ndazamuka ndinjira kunyuramo ndazamuka ngo njya kugera munsi yiwe shimitwe n'umugore we umwe ndese ntibigaruka ariyo atariyo ari muhira meza cyane bitewe n'iki n'ibintu yari afite byari byaramurenze ntavuge ntaseke ikintu yari abuze n'abana n'ibindi byose byo ku isi yari abifite nuko noneho rero ndaza no kuremba kwa bigaruka akabantu bameze cyangwa nk'abaturuka hepfo ingo inzu ze zikabaha izindi zikabaha maze hakaba ahantu h'igihogere nguko wameze mbagarura ku irembo ntibigaru tukagerera shegu shegu yari sekuru niwe wari uramuhaye ibyo bintu nturaho ati ntaho ntirihuta cyane kandi urananyiranye igaruka tuni kure hari umuntu wakunda umyaho ntiwe namubwire ntiburanyiranye ateye nka zaraza bajya kongera iruhande ntibigaruka ati umuntu wakunda umyaho nakabanga abagore baricaye nk'uko aba bicaye nk'uko abandi bicaye nk'uko mu ifa ryabo nibo bari bantunze babasindaho nari ntuye hariya ku musozi maze nareba imbwa zishoka zijya kubarya zibasoze basanga aho babatabitse maze numva umutima uranzinutswe n'ubu ndifuza icyankuraho batararinda kunjugunyira imbwa icyambi cyankuraho cyangwa se ngo ambe icyambeshaho kimbeshaho se ngo nshishe ubu ndaza gushisha dore uyu musatsi ndifuza icyawunkuraho urumva ujye ugenda tuzasubira.